ntabwo ariko nabibonye mbo inkuru narayikurikiye ndayireba ndanababara kubera ibivugwa kuko hano mu miryango yacu ntabwo tuzi gutabarana iyo umuntu avuze ngo nibyari bikwiye nange bibyambayeho nararwaye ndwara buriya nanubwo ari imvune ni DVT ubugome mu bantu sibyo ubugome mbona mu bantu ni iki nimba umuntu yageze kuri level yo gutaraza sibyo buriya nta muntu uhishe inzu ngahise umwotsi nimba umuntu yageze ku rwego rwo gutabaza abantu sibyo nuko cyangwa se gutabaza abazi n'abatazi kuko uyu muntu avugiye hano kuri kamera abasabye uwazi n'uwatazi ufite umutima w'abantu cyangwa se uw'Imana ishobora gukoresha ashobora kugufasha ariko hari n'ababyumva tubivuze bakaduseka nkuko nabonye abantu benshi basetse ngo kanimba ntiyashoboraga ngo kujya kuri social media ngavuga ikibazo cye genda mushyigikiye kuko muri iyi miryango yacu tubamo ntabwo habamo gutabarana wabyumvise ni kwa kundi nabonye mu Rwanda bakunda bapfukuruta bazima umuntu akaba ataragusuye urwaye ngiyo miliyoni yizane uyivurisha ariko akakugurira sirike ya miliyoni akajya kukugurira imva rusororo ya miliyoni eshanu cyangwa eshatu urumva kugira ngo yerekane ko umuryango wari wisho nyamara hari icyo yari gukora urwaye ugakomeza ukabaho sibyo nk'ubu uyu munsi twirwa tubwiye nk'ubu uyu munsi ndavuga ibya DVT ejo shobora no kuba napfuye ariko kajya kubona ukabona abantu betetanye sirikeyi za miliyoni ebyiri imva za miliyoni imwe bati rwose ni umwana n'uwacu twamukundaga aratereranwe n'umuryango abona aratereranwe n'inshuti sinzi ibindi numvise abantu bavugaho ngo byuriya mudamu umurwaje uzugize amahirwe ahubwo ukabona nkuri y'ukurwaza uzika abantu impamvu tubuza abantu bagira neza ari no kubera ko n'abagira neza tubaca intege ntibabishimirwe umuntu aritanze akubereye ku muntu uri i Burayi uguwe neza sibyo undaraho nta mukozi mwamushakiye ngo amwirukane ngo mujye mumuhemba agize atya inshuti y'umuryango ibonye ko umuntu atereranwe imwitayeho abanyamakuru batandukanye tugiye aho wa muntu ngo mucunge uriya mugore baramucunga yikize ko umuntu arwaye yarahubutse kuvuga ibyo mbo ni kwa kunda abanyamakuru akanwa ka kihuta urukundo rwabeshi ruzakonje amafaranga ari guhabwa kanimba bari kuyapfusha ubusa bakabivuga rwose bemye baravuga nyine ngo bari kuyapfusha ubusa ubundi sabe ntajya apfa no gutanga inkuru nka ziriya ariko kuba yaremeye gukora kiriya kiganiro nuko yahaye agaciro umubabaro w'umurwayi ko yihishe inyuma nawe ngo yo kugira ngo amafaranga akusanywe aba yakiriraho nabo harimo ababitekereje batyo araca kuri tele ubwe sabe kuri social media kuri mikoroze aravuga ngo nujya kohereza ubanze urebe kamazina arayakanimba sibyo none se arishakira hayo kurya mu buhe buryo reka nizere ko gahunda zimeze fresh nizere ko ari amahoro nta kibazo na kimwe gihari natwe turakomeye turashima imana aho utameze neza ihangane n'ubuzima niko bimera niko isi yubatse bamwe barishima abandi bakababara nuko twasanze isi nako tuzayisiga wowe nuhirwa n'ubuzima rwose ugiye ushimira nyagasani ariko wibuke no gutekereza ku bandi ubona bari mu buzima bugeraniwe cyangwa butari bwiza cyane kuri screen zacu turi kumwe n'umushumba ni umuvugabutumwa yitwa Gerard ni umupasteri kabisa avuga ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo nkunda kukongera kubera ko ubutumwa buvugwa ni bwinshi tuguhaye ikaze nanone ya ndishimye cyane kuboneka kuri mikoro zanyu za Baraka TV Imana ibahe umugisha nkuko bisanzwe ni Mugisha Gerard mundi Imana n'abantu sinyanditekerezaho cyane kubera ko Gerard nyine bivuga n'abaturage bavuga Mugisha Gerard ariko nabyo nta kibazo
Na kibazo nyine tu ugomba kuvuga Gerard ibintu nk'ibi byose nta kibazo. Ntacyo bitwaye. Bahaye ikaze namaze iminsi mbona nakoze impanuka bewana ndabona bibakomeranya namwe. Ya biradukomeranye ariko ntago bikomereye Yesu. Yesu afite ubushobozi. Kandi iyo tuvuga Yesu tuba tuvuza abantu buryo. Kuko Yesu ntabwo Yesu ya akorera mu bantu. Ntabwo iyo tuvuze Yesu tuba tuvuze ko akorera mu bantu. Nubwo busobanuro bwabyo. Hari igihe umuntu agusengera akavuga ngo Imana iguhe umugisha. Ariko burya umugisha umugisha Imana ima ni wowe ikoresha kugira ngo umubone. Urakoze. Ngo Imana iguhe umugisha ahubwo unyimye wa mugisha. Unyimye wa mugisha Imana yakabaye ima. Kuko nta kintu na kimwe kimanuka kiva mu ijuru. Ibintu byose dukenera biri mu bantu. Niyo mpamvu nubaha abantu nkakunda n'abantu kuko niba Imana ikoresha ku buzima bwacu. Uvuga ngo Imana y'abantu n'abantu. Niko bimeze. Guhaye ikaze rero iminsi yari bari na myinshi tutaganira. Twishimiye kuganira namwe kuri ino nshuro dushimye Imana yashimye ko tubona n'ino munsi. Nanjye biranejeje. Nubwo biba bitoroshye ariko Yesu yabikoze. Cyane. Wowe urarwaye nari mbikomojeho. Bisa yashize wari ukuvuga tuvuge ku gikorwa cyo gutabarana nk'abavandimwe cyangwa se nk'abanyarwanda. Bisa yashize nawe urembye ubonye umuvandimwe wa Kanimba amugaragaza ati rwose abandi ntaga inkuru yari kujya hanze nka dogiteri gusaba ubufasha. Niko nawe wabibonye? Ntabwo ariko nabibonye. Mbo inkuru narayikurikiye ndayireba. Ndanababara kubera ibivugwa. Kuko hano mu miryango yacu ntabwo tuzi gutabarana. Iyo umuntu avuze ngo nibyari bikwiye nanjye bibyambayeho. Nararwaye ndwara buriya ntanubwo ari imvune ni DVT. Ni amaraso avurira mu kaguru. Ndarwara ndivuza amafaranga aranshira na Faisal. Sibyo? N'ubu ngubu urabona ko ndacyarwaye. Nuko amafaranga yashiranye ubushobozi bwashiranye ndatangiye mu rugo. Rero nanjye icyo gihe nanjye ubu ngize amahirwe nabona uwamfasha kugira ngo nivuze birangire. Wakurikiranye? Iyo umuntu rero avuga ngo ntibyari bikwiye nka dogiteri agahwa kari ku wundi karahandurika. Hari ikintu kimwe mbona ubugome mu bantu. Sibyo? Ubugome mbona mu bantu ni iki? Nimba umuntu yageze kuri level yo gutabaza. Sibyo? Burya nta muntu uhisha inzu ngo ahise umwotsi. Nimba umuntu yageze ku rwego rwo gutabaza abantu. Sibyo? Nuko cyangwa se gutabaza abazi n'abatazi. Kuko uyu muntu avugiye hano kuri kamera abasabye uwazi n'uwatazi. Ufite umutima w'abantu cyangwa se uw'Imana ishobora gukoresha ashobora kugufasha. Ariko hari n'ababyumva tubivuze bakaduseka. Nkuko nabonye abantu benshi basetse ngo Kanimba ntiyashoboraga ngo kujya kuri social media ngo avuge ikibazo cye. Genda mushyigikiye. Kuko muri iyi miryango yacu tubamo ntabwo habamo gutabarana. Wabyumvise? Ni kwa kundi nabonye mu Rwanda bakunda abapfu kuruta abazima. Umuntu akaba ataragusuye urwaye ngo iyo miliyoni ayizane uyivurishe. Ariko akakugurira sirike ya miliyoni. Akajya kukugurira imva rusororo ya miliyoni eshanu cyangwa eshatu. Urumva kugira ngo yerekane ko umuryango wari wishowe. Nyamara hari icyo yari gukora urwaye ugakomeza ukabaho. Sibyo? Nk'ubu uyu munsi twirwa tubwiye nk'ubu uyu munsi ndavuga ibya DVT ejo shobora no kuba napfuye. Ariko ukajya kubona ukabona abantu betetanye sirikeyi za miliyoni ebyiri, imva za miliyoni imwe, bati rwose n'umwana n'uwacu twamukundaga. Rero ngiye kubona umuntu atabaza abandi bagaca inyuma ngo ntibyari bikwiye nka dogiteri. Dogiteri se aracyari mu kazi ko yatashye kubera uburwayi? Dogiteri se aracyakora ko yicaye? Ubusaho nicaye nsabye naba nisebeje ndicaye uburwayi bwanegetse kwicara. Sibyo? Mfata warfarine mwitera tramadol ngafata na aspirine. Ibyo ni ibiyaza amaraso bica intege. Ntacyo ngishoboye gukora. Rero icyo nagira ngo mbwire abantu
buriya yujya kubona ukabona umuntu arahagurutse wenda ari kuvuga undi muntu noneho unababaye ita ncumugani uvuga ngo utanze umwanzi asiga umubiri kandi umubiri abanyarwanda baravuze ngo byarudatse eh jewe y'indwara ifata nabyutse mu gitondo ngenda n'amaguru ngaruka nabasha kugenda akaguru kabyimbye nabasha gutambuka sibyo nivuriza Faisal byibuze mu cyumweru kimwe nkoresha ibihumbi 80 mbapimisha ibitwa ANR abankurikiye barabizi kureba uko amaraso arekurana nimba bamazi cyangwa agikomeye sibyo mbipimisha kabiri mu cyumweru nkabonana na dogiteri kabiri mu cyumweru ndishurira 100% sibyo ubu byarahagaze kuko ubushobozi bwabuze uri kugirana niyo mbona umuntu ase kwa dogiteri nkuriya none abantu benshi bakerekana ko ngo bitari bikwiye nta busirimu umuntu ari gupfa wangu urumva burya nta bupfura umuntu ari gupfa eh abyabindi ifurango ishenjagira ishira ibyo ntago bibaho umuntu ari gupfa oya umuntu ari gupfa baravuga ngo uhiriye mu nzu na wadapfunda imitwe urumva buriya yagiye kubivuga abona cyamurenze urumva kandi abo babivuga bakabaye baragize icyo bamufasha mbere yuko abivuga kuki bavuze ari uko avuze sibyo buriya rero uhiriye mu nzu nta hadapfunda imitwe sibyo yaricaye abona aratereranwe n'umuryango abona aratereranwe n'ishuti sinzi ibindi numvise abantu bavugaho bavugaho ngo byuriya mudamu murwaje uzugize amahirwe ahubwo ukabona nkuru y'ukurwaza uzikabana impamvu tubuza abantu bagira neza ari no kubera ko nabagira neza tubaca intege ntibabishimirwe umuntu aritanze akubereye ku muntu uri burayi uguwe neza sibyo undaraho nta mukozi mwamushakiye nga mwirukane ngo mujye mumuhemba agiza atya inshuti y'umuryango ibonye ko umuntu atereranwe imwitayeho abanyamakuru batandukanye tugiyaho wa muntu ngo mucunga uriya mugore baramucunga yikize ko umuntu arwaye yarahubutse kuvuga ibyo no mbo ni kwa kunda abanyamakuru akanwa ka kihuta ariko ntibyari ngombwa sibyo none subu je Faisal nzu wanyuhagira garinde uretse wambonye kuri shosho ucyange se ushuti nzi ikavuga uraza kubona umudamu turi kumwe mu ifoto ufite ibipapu none se araho muriye nawe ntacyo muriyeho nawe naho tuziranye sibyo papa wene abigisenye yaramubwiye ati irukanka genda ujya kumufasha sibyo abagira neza gishimira uriya mudamu ugikomeje kumwitaho kubwange ndamushimira urumva uwo mutima uzawuhorane kuko abantu nkawe ntago bapfa kuboneka ntabwo nzi neza ko hapfa kubonekwa umurwaza nabo muri famiye zacu barwaza icyumweru kimwe ibyumweru bibiri cyangwa icyumweru kimwe umwe akagenda hakaza undi bivuga ngo nta ushobora kukwizirika igihe cyose ariko uriya we yamwiziritse igihe cyose n'umenye uko yambaye n'umenye uko yabyutse n'umenye aharyamye n'umenye uko yakarabye n'umenye ko yafashe iyo miti akwiye gushimirwa ntabwo ari umuntu ukwiriye kuvugwa no kuvugwaho ngo abayamwa ngo ngamwoza yambaye ibyo bintu urabijyamo gushaka miki sibyo ibyo turabyinjiramo gushaka miki uriya murwayi icya keneye n'umugore cyangwa icya keneye n'umwitaho icyo nicyo kibazo umurwayi ntabwo akeneye umugore icya keneye akeneye umwitaho yaba ari umugabo yaba ari umugore ariko twabikuririje uwo mugore no ntabwo ari byiza twige kugira umutima wa kimuntu twe gushaka inyungu gushaka inyungu no kwikururiraho abantu cyangwa kwirehereza abantu duca n'intege abari bari kugira neza wabyumvise nitujya kuvuga ibintu tubivuga ariko twatekereje neza sibyo
kuko uriya uyu munsi ni kanimba urwaye ejo ni wowe uyu mubiri ubyara udahatse niko abanyarwanda bavuze urumva ubyara udahatse uyu munsi nuri yabyabayeho nawe ejo byakubaho ugashiduka wisanga muri ka abantu bose bagutereranye ukitabgaho n'undi utazi ukitabgaho na Gerard tekereza ari Gerard rere kandi uri umudamu ari Gerard waje kukwitaho bitekereza nanjye subwo ubwo sico giye mu burwayi bwa uzaba ukeneye umugabo cyangwa wica ukeneye n'ukwitaho pointre nta gukeneye kumva ngo ni umugore cyangwa ni umugabo wowe ukeneye ugwa service ukeneye muri ubwo burwayi ya nico giye navuga bavuga ko ari inkuru mbi mu muryango wa Kanimba kuba yajya ku Karubanda nawe kwa ubufasha cyakwa kufasha ntabwo ari inkuru mbi ubusa nkubaza ikibazo kimwe ntabwo nzaho wakuri ariko twabaye mu byaro wagiraga urubanza babyitaga urubanza uyu munsi mu byita ubukwe wagira urubanza ukajya kumuturanyi wawe uzashingiza nk'umwana ukabubwira ati nzashingiza umwana akaguha igitoki ntabwo ari uko yabaga kuruta si nuko yabaga gusuzuguye undakenga ikigage undakenga urwago bakagutwerera ubukwe bwawe bukagenda neza none se ko abantu bitwerereza mu bukwe kuki umuntu atakitwerereza mu burwayi ndabwira inshuti n'abavandimwe ati ni munwerere nshobore kujya kwivuza iburayi uzi nange ubumbonye unwerera iyi DVT bambwiye ko iburayi iminota urabona buri munsi mora Faisal ubu bwo naranahagaze bambwiye ko ngeze iburayi ibi bafite ukuntu babishiririza bakabikuramo sibyo uri gukurikirana iburayi barabivura bikarangira ariko hano mu Rwanda ni ukuguma ku miti sibyo ubuse nanjye ngize amahirwe nkabona umbwira ati passport ndayifite Faisal nivuriza ntabwo yanyima transfer yo kujya hanze sibyo ngize amahirwe nkabona umbwira turiri indege uze wivuze ukire ubwo nibwo bubwase oya nabikubwiye ngo no mu byaro twagiye dukurira umuryango umuryango nyarwanda kwari ugushyigikirana dushyigikirana mu byiza no mu bibi waba wagize ibyago nkamenya uburyo ngushyigikira waba wayikoresheje ubwo bukwe abantu bakagutwerera ubukwe bukagenda neza none se kuki ntakitwerereza nshaka kujya kwivuza ubusa igihugu cyo nicyitwerereza ni gifasha abamahanga maswe Kanimba dogiteri n'igihugu kiritwerereza wibaza ko iyi mihanda yose ari twe tuyubaka gusa se nta nkunga z'amahanga zirimo se nese tubura gukomeza kwitwa igihugu wibaza ko ibi bintu byose biriho nta bihugu bidufasha nese bitubuza gukomeza kwitwa igihugu ubufasha igihugu kirabukenera n'umuntu ku giti cye akenera ubufasha level yose waba urimo ukeneye ubufasha shumba cyangwa nk'upasteri nawe bihamanya nabandi ku rukundo rugenda rukembera cyaruyoyoka mu bantu ya mva rero baraka ndanagukunda uru ibi byose ni iminsi ya nyuma ntaga abantu bakireba ikibazo nk'ikibazo umuntu ari gupfa natwe turi kumuvugiraho nimba udashoboye gukora funga umunwa wawe nimba nta kintu ushoboye gukora kuri Gerard wacecetse ariko kuko abantu babaye inyamaswa imitima y'abantu yabaye inyamaswa urumva unanirwa gukora ahubwo ukavuga cyane ukabuza n'abagombaga gukora kandi isi ifite abantu bagifite umutima w'ubumana haracyari ibihumbi birindwi by'abantu bazima batarangirika mu mitekerereze batarangirika mu buzima bagifite umutima wo gukorera Imana bagifite umutima wo gufasha urikumva rero twica intege n'abashaka gufasha ngo tujye kujyaginga umuntu ubuzima bwe bugeze aho bukendera sibyo kandi yuhaye umukene baravuga ngo ubugurije Imana gukena ni iki rero si ukuba ndi kumuhanda gusabiriza nuko hari icyo nashoboye wowe ushoboye ubwo ndakennye ndagikennye
icyo nyenye rero wa ushoboye kukinkorera ubugurije imana sibyo kandi nagiye numva bavuga ngo indwara ntikira nta ndwara idakira habonetse ubushobozi sibyo kuko hari ibihugu byinshi hari nabantu nagiye mvugana nabo kuri telefone bambira ibihugu bitandukanye bashobora kuvura iri ndwara rwose umuntu akongera gasubira mu kazi agasubira mu buzima busanzwe ikibino guca umurongo ruko bavuga ngo iyi ndwara ntikira ngo amafaranga nuko zahapfushije ubusa kubera iki kubera iki kwatara yawe bayapfushije ubusa kubera iki nicerekana ko ari imisi ya nyuma urukundo rwabeshi ruzakonje amafaranga ari guhabwa kanimba bari kuyapfusha ubusa bakabivuga rwose bemye baravuga nyine ngo bari kuyapfusha ubusa ariko se nayawe bapfusha ubusa nayuwo muntu bari gupfusha ubusa rero abantu umutima w'ubumuntu wabashizemo bagera no ku rwego basigaye bigisha abandi gukora nabi gye nabwiraga abafite umutima wo gufasha bakomeze bamufashe sibyo ntabwo yasebeje umuryango kuko umuryango nta bushobozi wari ufite yuba bufite ntabwo aba yarabivuze cyangwa se yarahamagaye ahubwo reka nshimire uriya muhungu nifuza no kuzavugana nawe Sabe uzashakire Sabe kashimire Sabe rwose nshima ko yagize uriya mutima ubundi Sabe ntajya apfa no gutanga inkuru nka ziriya ariko kuba yaremeye gukora kiriya kiganiro nuko yahaye agaciro umubabaro w'umurwayi yihishe inyuma nawe ngo yo kugira ngo amafaranga kusanwe aba yakiriraho nabo harimo ababitekereje batyo araca kuri tele ubwe Sabe kuri social media kuri mikoroze aravuga ngo nujya kohereza ubanze urebe kamazina arayakanimba sibyo none se arishakira hayo kurya mu buhe buryo ariko abundi abantu bakijijwe gucizwa bibananiza iki sibyo amafaranga urajya kohereza urakanda kanyenyeri nujya kwemeza barakubwira ngo amazi amafaranga uyohereje ku izina rya Kanimba arajya kuri Sabates Sabe genda gushimira igikorwa wakoze nubwo cyacibwe intege na rubanda nyamwishi ariko nziko hari abantu bakumva banumva Kanimba bazakora batitaye ku majwi menshi y'ibinyamakuru bitandukanye bibivugaho uko bibyumva kubera impamvu zabo ariko igikorwa cyose cy'urukundo Imana iragishyigikira kandi ugize neza wese abanyarwanda baravuze ngo gira neza wigendere kuko ineza uyisanga imbere wabyumvise ugira neza ukayisanga imbere wanagira nabo ukayisanga imbere ibyo tubiba nibyo tuzasanga sibyo nimba twigisha abandi urwango tukigisha abandi kudakora natwe hari igihe kizagera erega ntabwo yarazi ko nawe azagera kuri ruri ya rwego ntabwo yarabizi niya misi byari idahatse urumva niya misi byari idahatse ntabwo yarazi kazagera kuri uru rwego kuri kuzutazi ko uzarwara nge nahindi ndwara nigeze ndwara mu buzima hako nagiye kubona mbona akaginga ngo ni DVT kwa gracio ngamavu amaraso kwikwagara mbona nange birafashe rero umubiri nitugira amahirwe ukaduha gahenge tujye turibuka kubya rudahatse hanyuma nitubona uwashobewe uwe ibintu byagoye ubuzima bwagoye twe gukina kumubyimba we urumva twe kumuhindura igikinisho ahubwo turebe focus turebe niki niyihe mpamvu yibutsa hari umupasteur Jean nabonye witwa Senga ari kwigisha abamama ariko abakobwa nyine ariko babwiye ati ariko bavuga ati uri umugore wowe n'uri umugore ufite umugabo afite nyina akeneye ubufasha bwanyu wanze kaza kuba mu rugo ati ibyo uri kumukorera ati nibyo nawe umukazana wazagukora numara gusaza urakoze cyane nyine yuri inkumi yukiri muto uzunguza ikibuno ukabona kiriho agumenya kuzasaza cyangwa ibere rigihagaze numenya ko rizagwa akurikiranye isi rero nuko ibayeho iradushuka ntabwo iduteguza
isira dushuka ukagira ngo uzahora umeze ukumeze ukagira ngo nzahora ameze ukomeze ariko ibihe birahinduka kandi ibihe bihibindi yibihe bihaye ibindi rero nibwo ushobora gushiduka uwari umwami yabaye umugaragu nuwari umugaragu yabaye umwami urabyumva rero gico navuga ku bantu bamukunda cyango se badukunda bamushyigikire bamushyigikire bamufashe kandi ubwo tuzumva inkuru nziza uretse ko dushobora no kutayimenya kuko ibi byaramwe byaramutushije byaramwe infex hari ukuntu byamukomerekejemo kuko ntabwo ari umuntu wari umenyereye social media urumva yes kugira ngo ashobore kubijera noneho nk'umuntu uri intellectuel nk'umuntu wabanye n'abantu kugira ngo ashobore kubijera nzi neza ko byamugoye ariko namubwira hari ngo ihangane ukomere ikindi tukabwira n'abantu bagifite uwo mutima wo gukora Bibiliya iravuga ngo nyabagize imbuto yawe kumazi nane kuko igihe nikigera izakugarukira sibyo iyo dutanga ukuboko gutanga kuba hejuru y'ukwakira sibyo icyo umuntu abiba nicyo asarura iyo dufasha abandi natwe Imana iradufasha sibyo rero icyo navuga nuko abari kubikora ndazi neza ko mu gihe kiri imbere dushobora kutanabimenya nkuko nababwiye iryo jambo kubera ikibazo cy'uburyo umutima we wakomeretse kuko hahise hazamo byinshi sibyo hahise hazamo byinshi byo kumujyaginga ukuntu ariko niyo mutabimenya ariko nzi ko hari ijambo rimwe dushobora kuzagenera abagiye bagira icyo bamufasha amagambo yabaye menshi ari nabageze bati ko byagenda kose uriya mugore barasanzwe baryamana ati bari basanzwe bakora icyanzu busambanye ese nabaye babaye bwo baryamana birakureba iki ni wowe yarongoye bwo babaye baryamana wowe birakureba iki uri umushumba we uri umupasteri we uri padiri we se bwo babaye baryamana birakureba iki sibyo igikorwa nyirizina igikorwa nyirizina nuko ari gufasha urwaye sibyo ibyo kuzanamo ngo bararyamana ngo barababa uwo mugore utaruwe ibyo murabijyamo kubera iki twarebye igikorwa nyirizina ese abo babivuga bo baryamanye nabangana iki ese umugore wese gufasha umugabo bihwanye no kuryamana no nagari ko genekereza abantu benshi bashobora kudufasha foka intego atari ukuryamana no ntabwo kuba umugore yafasha umugabo bihwanye n'uko muryamana umuntu ashobora kugukunda mu kivandimwe umuntu ashobora kugukunda nta yindi target afite kuko afite umutima w'ubumuntu n'urukundo kukaza umubiri kukaza ububabare bw'ubuzima kukazi umurwayi icyaricyo umuntu akiyemeza kugukurikirana no kugufasha nta kindi kintu agendereye aho ibintu rero bijya gucikira inaha iyo uhobeye umukobwa batubwo bazasambana umukobwa mwatemberana atubwo yamurongoye ibi bibiri inaha ngaha ariko mbona ari n'ubujiji bukiri mu bantu igihugu cyateye imbere gifite imihanda myiza gifite iterambere gifite abanyamakuru benshi ariko n'ubujiji buracyari mu bantu ntabwo kuba ugendanye n'umugore bihwanye no kuryamana ntabwo kuba ugendanye n'umukobwa bihwanye no kuryamana ntabwo kuba umuntu umufasha akaboko bihwanye no kuryamana no ubwo buracyari ubujiji kuko ni ubujiji ko umuntu yazi wanjye akamfasha akangura buri kintu cyose ntabwo bihwanye n'uko turyamana yaza akabikora nka mwene data yaza akabikora nk'inshuti yanjye y'umuryango rero abantu twiga kuba ikibazo mba mbona abantu bavuga ari intellectuel bavuga nkabona n'abantu bari bafite ubwenge nkurikije ibikorwa nkurikije ibintu umuntu abakora ariko wajya kureba ugasanga nk'ikintu
umuntu ari kwinjiramo kavuga bwa bwenge ko ntari kububona sibyo kuko umunyabwenge nyine agaragazwa n'ubwenge bwe ese ubwenge wowe umuntu ari gufasha umuntu winjiye mu kuryamana wabonye igitanda ubabonye mu gitanda bwose mu gitanda baba barimo bari mu gitanda bose baba bari gukora sex twige kuba abantu bafite umutima w'ubumuntu dusabe nitubura ubupfura tukaburubuka uretse ko y'ubupfura bwabuze byose biba byararangiye twige no kuba abantu ari ndirimbo bajyaga bari ngo umuntu nyamuntu n'ukugira gute eh sura nziza umuntu nyamuntu usubure urubugufi ubugari umuntu nyamuntu n'umutima umutima umutima abadukurikiye mumenye ibyo ntagari taye si sura si cyongereza kishi umuntu nyamuntu n'umutima umutima wita kubababaye umutima wita kumbabare sibyo imana ibaho umugisha numvaga ari ibyo navugaho ariko ico nabwira abantu twige kuba abantu bafite ubumuntu tuvuge nabantu bambaye umubiri dukore nk'abantu bambaye umubiri sibyo ibyo nitubiha gaciro ndatekereza ko society tubamo nabyo izagira ibibazo ntabwo tuzajya tubona abantu nkaho ari ugusabiriza bivuze ngo ni ugusabiriza abasabiriza bajya ku muhanda abasabiriza bajya muri Nyabugogo ugasanga abantu babinduye ngo arimo arasabiriza basabiriza bajya muri Nyabugogo ariko kuba umuntu yatumira itangazamakuru cyane cyane ko mu gutumira itangazamakuru urye havuyemo ibintu bigera nge nabonye mu ibintu bigera muri biri muri bitanu ariko wenda reka nishobozwa ndavuga nka bibiri icyambere hari abamenye ko yarwaye batari barigeze babimenye ica kabiri hari abamenye iyo ndwara bashobora kumufasha bari mu bihugu byo hanze ica gatatu nasaje umunsi ubona ko mvuzi DVD ugira ngo se ubu ndabura babiri bambwira bati iyo ndwara tuzi uburyo wayikira hari uburyo twagufasha ukayikira ica gatatu hari n'ubushobozi bushobora kuboneka kugira ngo yivuze mu buryo bwisumbuye kubwo yakoreshaga sibyo kuko ndibuka hari umumama umwe uba mu Bushinwa yigeze anyohereza imiti y'abashinwa kuri cyagisebuza uza kubereka yo kujya sigaho kugira ngo gishobore guterana kubera amaraso atageragamo akaguru kagezaho karaturika ariko umuntu ambonye kuri social media anyohereza umuti mu Bushinwa uraza ugera i Kigali rero nabonyemo ibintu bigera muri bitanu ukurikirana kandi hariya maziminsi hari amagambo posting avuga ngo mu mugoroba w'ubuzima bwawe mu mugoroba w'ubuzima bwa Yesu ntabwo yarakeneye abantu benshi yarakeneye inshuti ye yo mwibanga inshuti yo mwibanga rero hari abantu bibazaga ko hari buboneke ba Petero basangiye nawe imikati hari abantu tuba twaragiye dusangira nabo ariko badafite icyo bakivuze ku buzima bwacu hari abantu twiganye hari abantu twagendanye twakoranye batakidutekereza ari nabo twareze batakidutekereza ku mugoroba w'ubuzima bwa Yesu ntago habonetse Yohana ntago habonetse Mariko ntago habonetse Luka ahubwo habonetse Simoni w'umunyekurene nta nubwo yigeze yica dufite zo mwibanga izo nizo zijya zidutabara ku mugoroba w'ubuzima bwacu urakurikirana Simoni niwe waje amwakira umusaraba Petero adahari basangiye Yohana adahari basangiye Marika adahari Petero wavuze ngo bazabambanwa adahari uyu Simoni umunyekolene abari wuza mwakira umusaraba hari inshuti zo mwibanga ziza zikatwakira imisaraba yacu rero ntekereza ko kubwa kanimba hari inshuti atarazi zimukunda atazizi buri inshuti izo tuzi ntabwo arizo zijya zidufasha urumva izi twagendanye nazo izi twiganye izi twakoranye izi twirugana ku misozi duse tuzamukana ntabwo arizo zidutabara ahubwo usanga arizo ziri gukritika no mukomenta uraza kuzibona ntugire ngo hari izindi nizo twirirwanaga
ariko hari shuti yo mwibanga yuhita guhamagara kuri telefone kakubwa to nuko wabaye ndagukunda burya nubwo utabizi ndagukunda kora gutya na gutya gira gutya na gutya rero aha hantu niho hantu yaboneye ishutize zo mwibanga izatarazi kuko hari giye twita kuzo tuzi izo tuzi ntacyo zishobora kutumarira ariko hari izo tutazi abo nibo Yesu ajya koresha rero kumugoroba w'ubuzima bwanje rero ntabwo burya ntago habakeneye abantu benshi habakeneye umuntu umuntu uza agafatanya nange muri uwo mubabaro umuntu uza gahagarana nange muri ubwo buzima ndashimira uriya mudamu mbikuye ku mutima nimubonana nimero ye muzayina mbikuye ku mutima ndamushimira umurwayi uburwayi umuntu wese arakwinuba umuntu wese akuvaho umuntu wese aragu none uburwayi bw'igihe kirekire abantu barakurekura maze bibiri ivuga umurwayi wari maze kukidendezi imyaka 38 niyaragifite umuntu umuteruranga mujugunyemo ariko ahagera agera kuri kirya kidendezi abahanga wenda nuko aba bibiri ivuga resume agera kuri kirya kidendezi famiye yaraniyo yahamugejeje ntabwo yahigejeje marayika atinze guhindura kidendezi famiye zirarambirwa zigeraho zirahamuta abafite ababo babanambyeho ndabwirije kandi abafite ababo babanambyeho marayika yahindura amazi bakabaterura bakabatamo uriya we famiye yamaze kurambirwa kera yarigendeye asigara yibereye aho ategereje gupfa ngo ariko Yesu amenya ko hari umuntu wamaze igihe kinini kirekire amen amenya ko hari umuntu wamaze igihe kirekire ngo arahanyura amubwira ngo ikorere uburiri bwawe ugende Imana ishimwe ndashima Imana ko nzongera kubona Kanimba Imana ikiriza mu rupfu ndayizera Imana ikura mu rupfu ndayizera Imana isubiza ubuzima ndayizera nza ababyeyi beshi yatabaye indazari zigiye kuvamo nza ababyeyi beshi yatabaye indazari zigiye kubahitana Imana imukoresheje nza ababyeyi beshi yatabaye nza bagabo beshi bari gutembera muri uyu mugi kubwe bagombaga kugwa ku maseta n'ahandi bagombaga kugwa mwibyariro ariko arahagoboka nk'umudoktera akora ibyo agomba gukora rero Imana irebe umumaro yamariye rubanda nyamwishi kuko bibiri ravuga ngo nubwo yabikoraga nk'ishingano ariko yari afite n'umutima wo kwitangira abarwayi cyane yari afite umutima wo gukunda abarwayi cyane umurimo we cyane tuzi beshi badakunda umurimo wawe rero Imana irebe kukidakirarirwa ngo yibagirwe imirimo n'urukundo twagaragaje ko rukundi izina ryaye yongera imuzamu imuzanzahure imukure muri buriya burwayi imusubiza ubuzima kandi Imana yacu irabishoboye Imana ibaho umugisha Pastor tugana ku musozo wa kino kiganiro waruvuze mu kandi kati urabwirije nibyo nibyo abantu bari kubyumva ko wabwirije tunakomeza n'umuntu tunagana ku musozo w'ikiganiro cyacu urabona muri no misa abantu bakeneye iki kugira ngo kuko abantu batubwira kenshi ngo umuntu nyamuntu sura siki bagaragaza nyine ko umuntu mu bantu bwazimiye hakenewe iki kugira ngo umuntu yongera abo umuntu bo icyambere amadini dusengeramo ayariyo yose nabonye yaratandukiriye ntabwo yigisha abayoboke bayo urukundo kuko usanga n'abantu basengana bataziranye urumva usanga abantu basengana babana mu idini bataziranye badashobora no gusohoka ngo basuhuzanye urumva dukwiye kongera kwigisha haba ari kwa padiri haba ari mu nsengero zivuga ngo nize umwuka turigisha abantu miracle imana y'ibitangaza y'imirimo ariko imirimo sirayikorera mu mitima imezite mitima yuzuye amashari mitima yuzuye inzangano mitima yuzuye gusebanya mitima yuzuye ubugome ubugambanye n'ibindi
twagakwiye kwigisha abantu mu byukuri urukundo. Urukundo numva aricyo kintu masimisi nyireba. Nyireba ibi byose ubona, izinambara zose ubona, ibibazo biri mu bakozi b'Imana, ibiri mu murimo w'Imana, ibiri mu bantu n'abandi, nta rukundo rukiri mu bantu. Urumva n'umupasteri arazakavuga ariko nta rukundo afite. Umupasteri ntakunda undi, mushumba ntakunda umupasteri, bishop ntakunda pastor, mwarimu ntakunda pastor, muhanuzi ntaka. Urukundo rwashize mu bantu. Ariko ndatekereza ko akiri 2007 bitarapfukamira bayari. Twongere twigisha abantu urukundo. Urukundo rurihangana, rurababarira, irutekereza ikiri ku kandi, guhanura no kuvuga indimi bizashaje ku rukundo rugumeho. Twigisha abantu urukundo. Gukundana ni nkubona mbadala yo kubwira abadukurikiye bajye bagushyigikira. Baraka TV. Ni nkubona ari cyo nkurusha ngufashe. Nubona hari icyo ndusha umfashe. Ungira inama mu rukundo rwa kivandimwe. Shobora kuzankavuga ibitari nomo, bitari mu murongo. Kungira inama nacyo bitwaye. Kumpamaga akambwira Gerard. Ibo ari urukundo. Urukundo twige guhugurana kugirana inama mu rukundo harimo habamo ubumwe, habamo gufashanya. Impamvu uyu munsi abantu nibyo bakora bitagikomera. Nuko abantu babaye banyamwigendaho. Sibyo? Urukundo rwashize mu bantu kugeza ubwo abantu basigaye bibana. Ariko twige gukundana. Sibyo? Tugerageze twigishe abatugana, twereke abadusanga urukundo. Sibyo? Ushobora kumbona hano ndi pastor wanamamagara simwitabe kandi ubwo ngo ni pasteri. Wamagara umushumba ukeneye anagusengere ntakwita kandi wori ngo ni pasteri. Ni kikwereka ko abantu badafite urukundo. Abantu barigisha urukundo ntarwo bafite. Tugaruka ku isoko. Imana ni urukundo. Amen. Ishusho y'ubumana ni urukundo. Iyo utakaje urukundo ububaye inyamaswa mu. Aho urukundo rutari nta gukora, aho urukundo rutari nta bumwe, aho urukundo rutari nta gufashanya, aho urukundo rutari n'ugusebanya n'inzangano. Nibyo byose mubona. Murakoze. Murakoze. Tugana ku musozo, ushobora gutanga contact ya cyatsi rimwe ya telefone. Nima ntacyo byabangamaho. Nimero yanjye ya telefone ni 0788458518. 0788458518. Keneye ibindi biganiro byanjye ubisanga ku mucyo w'ICTV. Hari icyo bitwaye kubivuga? Yana muri community. Murakoze cyane. Niwe mugabo wemeye kumpiningira Imana igi umugisha. Murakoze cyane. Namwe murakoze cyane abadukurikiye. Imana ibahe umugisha. Udukurikiye ufite ibibazo bigiye bitandukanye, senga Nyagasani. Wiyambaze n'abavandimwe nubwo bivuga ko tugomba guhisha ibyacu, ariko mwemeye ko ubutunzi bwacu buri mu bantu. Nifuzaga gusenga sengera uriya muryango, ndetse sengera n'abakurikira Baraka TV. Bantu rero urakiranuka, ubere mwiza abagutegereza. Mugaragu wawe Kanimba yarasabwe nk'uko Satani yasabye Yobu, afata umubiri we awuteza ibishute. Ndamusengeye, uri Imana ikiriza no mu rupfu, uri Imana igifite ubushobozi ku buzima bwe. Ndamusengeye Kanimba hari ikiganza cy'Imana, Imana itakiranirwa ngo yibagirwe imirimo. Imana imukunda kuruta uko twamukunda. Imana ifite ubushobozi kuruta ubwacu. Mana isi n'ibiyuzuye n'ibizawe. Watangariye amafaranga akenewe kugira ngo umugaragu wawe akire. Watangariye amafaranga akenewe kugira ngo umugaragu wawe nawe twongere kumubona ari muzima. Nta kikunanira mu gihe cyashyizweho. Udukiza mu buryo bubiri. Ushobora kudukiza ukoresheje imiti ariyo baganga, wakijije umurwayi utobye akondo. Ushobora no kumukiza utegetse. Igikwiriye Kristo cyakubahisha izina ryawe. Uba ari cyo ukora. Ndagushimiye kubw'uriya mumama umwitaho. Muri iyi si kubona umuntu ukwitaho akaguha igihe cye, akaguha umwanya we, akakwitaho atarakubizaye, akakwitaho nta rindi sano, biragoye. N'umugore asiga umugabo, umwana agasiga nyina, ariko kubona umuntu wemeye kwitanga akamuba hafi. Mwami musabiye umugisha uriya mumama. Ahirwa ari mu isi
musabye umugisha nk'umuhanuzi ahirwe ntazagira icyabura cyangwa ngagira icyakena abamushigikiye bose ku bwa buriya burwayi mbatuyeho umugisha umugisha mu byo bakora umugisha mu byo bazerekeza amaboko umuntu wese watekereje gutera inkunga kiriya kiganiro azahabwa umugisha n'Imana mu izina rya Yesu amen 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 murakoze abadukurikiye Baraka TV moranyisengera Baraka TV moranyisengera kandi muri inshuti z'akadasohoka murakoze cyane namwe.